Musanze umuturage wamugajwe n'impanuka agiye gusenyerwa na gitifu w'umurenge aratabaza Perezida Kagame. Muraho neza bakunzi ba Deloke mwese aho muherereye n'abashimira byimazeyo uburyo mukomeje kutugira icyizere mutugezaho ubutumwa bwanyu ku bibazo bitandukanye muhura nabyo maze natwe tukabakorera ubuvugizi kubo bireba. Bakunzi bacu uyu munsi tugiye kugaruka ku kibazo cy'umuturage wo mu karere ka Musanze mu murenge wa Musanze utabaza Perezida Kagame ku muyobozi w'umurenge ashaka kumusenyera inzu nyuma yo gukora impanuka akamugara amaguru kuri ubu akaba agendera mu kagare. Nyuma yo gukora impanuka yahawe amafaranga y'ubwishingizi asiranse yubakamo inzu mu rwego rwo kubonaho aba kuko mbere yakodeshaga. Kuri ubu rero inzu yamaze kuzura arayitaha ariko kuri ubu gitifu umurenge wabo ayigera amajanja ngo ayisenye ahavuga ko yubatse mu buryo butemewe n'amategeko. Kuri ubu rero yaratwandikiye adutabaza asaba ko twamukorera ubuvugizi akarenganurwa kuko abitwa abayobozi ko bashaka kumurenganya. Bakunzi bacu Mukeshimana Vestina ni umubyeyi w'abana babiri akaba agendera mu kagare kubera ko yamugaye amaguru kubw'impanuka yakoze. Kuri ubu rero arasaba ko yarenganurwa kuko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wabo ashaka kumusengera inzu yubatse ikuzura agera naho ayitaha. Ubuyobozi buhari ntibuvuge agasaba ko yarenganurwa kuko ubwo yazaga kumusengera iyi nzu yatabawe n'abaturage bakanga ko isenywa. Reka twumve uyu mubyeyi ibyamubayeho nuko byagenze ubwo uyu muyobozi yazaga kumusenyera. Mazina yanjye nitwa Mushimana Vestine. Nakoze impanuka mu itako ryanjye harimo ibintu by'ibyuma. Iyi nzu mubona mu dufaranga bampaye kuri asiranse wumva ko nakoze impanuka ntabwo nari nkibasha gukora ngo mbone amafaranga y'inzu narakodeshaga ngakora ariko ubu ngubu kubera ko ubumuga nta bushobozi bwo kubona nabona amafaranga y'ikodwa niyo nta mpamvu naje kuva aha ngaha. Karengane nakorewe rero n'umugoroba abayobozi baje tifu yahageze w'umurenge wa Musanze araza nari nicaye hanze nimugoroba bwije arangije arambwira negereye hirya gatoya ngakira nagira ikintu ambwira ngo twembi arangije ndahegera mukenyi agera numva ari guhamagara ngo baze bayinse ngo basenye inzu. Imbeho icyo gihe yari nimugora ko muganga yantegetse kutajya mu mbeho ndamwinginga ngo nareke ninjire mu nzu arabyanga ashyiraho umudaso. Ubwo nibwo abaturage baje barasakuza cyane ubwo barafunguye ninjira mu nzu akaba ari akarengane bari kunkorera kandi inzu nayubakishije bareba bahanyura buri munsi nta n'umwe wigezeho kwereka abantu none inzu nyituyemo ngo nubwo bashaka kuza kuyinsenyera. Inzu ntabwo yubatswe nijoro yubatswe ku manywa ahangaha numva nta muriro urahagera wakubaka utabona nta muntu wigeze yubaka nijoro inzu yubatse ku manywa abantu bose bareba yego ni ukuyinsenyera aho nkaguma mu nzu n'ubundi narapfuye nanyuze mu bikomeye nahuye n'urupfu rwinshi ritafari ntabwo ariryo ryantera ubwoba. Njye ndifuza nk'abanyamakuru ko mwandenganura uyu mugabo agashaka ikintu anshaka akabivuga neza. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda n'undi asanzwe ari umubyeyi wacu yandenganura kuri uyu muyobozi urabona uburyo ameze nta mafaranga nabona yo kuba nakubaka wumva ngo mbone ntayo gutanga. Mumaze kumva uyu mubyeyi akarengane yakorewe nyuma y'iribi rero abaturage bari Karungu bahamya ko badashyigikiye namba icyemezo cyafashwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze cyo gusenyera umuturage wamugajwe n'impanuka. Nubwo abaturanyi be bavuga ko aho yubatse n'abandi bahubatse ariko se koko nubwo byaba byo inzu yarinda yuzura abayobozi batarayibona. Ese ubundi niyo yaba harabaye ikosa ubundi kosa rikosozwa irindi? Uyu muturage se wamugaye nibamara kumusenyera si umutwaro bazabashyize kuri leta wo kongera kumwubakira mu gihe byakabaye byarakozwe mbere y'uko afusha ubusa aya mafaranga yubatse inzu
Reka twumva abaturage uko bavuga iki kibazo cy'uyu mubyeyi n'uburyo badashyigikiye namba uyu muyobozi waje kumusenyera cyane ko bavuga ko ahanini abashaka ruswa. Ubwo rero ikintu ngiye navuga kuri iki kibazo cy'uyu mubyeyi, ntago twishimiye ko uyu mubyeyi bamusenyera, kuko ibyamubayeho nta muntu n'umwe utabizi. Yavuye mu rupfu aruvamo afite inda, ndumva ari nko mu mezi nk'atatu. Ubwo rero niba Imana yaramurinze muri icyo gihe yahuye n'icyo kibazo, ntago ubu ngubu ubuyobozi ari bwo bwaza bukamushyira hasi. Ni ukuri natwe nk'abaturage turi hano turamuzi, ni ikimuga kiri mu nzu yikore do itako ryose, yikoreye imisumari, yabaye mu bitaro igihe kinini. Nkatwe nk'abaturage twe twiyemeje yuko ahubwo nibavuga ngo bagiye kumusenye, banza ni n'uwavutse n'ukivuka kukanya, twese tubafata amabuye turatera n'amabuye abari kumusenyera batujyane twese. Yubatse mu buryo butemewe n'amategeko se, fondasiyo ntiyari ihari. None se byarinze bigera hejuru basakara, ubwo buyobozi ntabwo bwari buhari, ari nabyo Muzehe atubwira umukuru w'igihugu wacu Pr Kagame, umubyeyi utureberera twese. None ko ari byo ahora ababwira n'ejo bundi yababwiye ati ibyo byose bijya kuba mudahari, ese iyi nzu yubatswe bo bari hehe? Twese ntabwo tubishyigikiye ko uyu mubyeyi bamusenyera. Ugihuraho imbere ye ntihari abantu, imbere hano ntihari abantu, aba ntibahatuye, aba basaza ntibahatuye. Bimaze imyaka gana nabyo myinshi, nimwe akakubwira ngo uyu muntu ubwerega nabyo bigashaka, yubatse ahantu hatariho. Ubwo ni urundi rugero, ndetse akubaka inzu akayirangiza. Ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko? Umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri ayubaka arayirangiza, nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka ntawe hakwiriye kuba hubakwa? Mumbwire ukuntu bishoboka, mumbwire impamvu bitubamo. Your Excellency, ukurikije uko inzego zubatse, ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero. Hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency, hari inzego zihari, hari inspection team ziri mu murenge, hari ziri mu kagari, hari ziri ku rwego rw'umujyi. Nibyo nshaka kumva rero, ntabwo mbyumvaye. Mwe murabyumva, ni munsobanure. Abari hano mwese n'abari hejuru ufasha kugira ngo mbwire, ndashaka kubimenya. Ni mumbwire bishoboka bite nge simbyumva. Kuzaba ari wowe uvuga ute ibi bintu byabaye sibyo, ntabwo byari bikwiye kuba byarabaye, nibyo ko ubivuga? Ariko bimaze imyaka ibiri, ibikorwa bimaze imyaka ibiri. Umuntu yaratangiye amara imyaka ibiri arangije ibyo yakoraga, hanyuma uravuze uti iyi nzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kuba ihari. Habaye iki mu myaka ibiri? Habaye iki ku buryo utayibonye ngo uwo muntu ahagarikwe? Habaye iki? Mwese muwamuhari nyine inzego zose ziba zihari, guhera hasi kugera hejuru. Nimumbwire ikiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo. Mbese uri kubona ko uyu nguyu icyo ari kuzira ni ikiburiya, icyo ari kuzira twe turi gukura nk'abaturage, tukabona ko yagiye kubaka nta kintu ahereje uwo muyobozi kumurukankaho. Ikibazo cya ruswa ubundi ugereranyije, kubera ko inzu yatangiriye muri fondasiyo ubuyobozi bubizi, kuko niyo bwaba butabizi ntabwo habura umuyobozi n'umwe uhanyura. Hari abayobozi benshi bakunze kuhanyura bagiye nko ku murenge. Ubwo rero kubona inzu yaruzuye bakayisakara, bakaba aribwo bari kuvuga ngo bagiye kwishyira hasi, baba barabahagaritse itari yagera hejuru. Ubwo rero ndi kumva ko ari akarengane, cyangwa akaba ari uko nta mafaranga yabahaye yo kuba kugira ngo yubake nyine babizi bose. Ndi kumva ari ibyo ngibyo aba yazize. Ngiye ndi kubona akarengane kari hano. Iyi fondasiyo ni mu bafundi bayubatse, ni nje wa mbere na mbere. Nta muyobozi wigeze kugera hano ngo ahagarike abafundi. Twubatse fondasiyo turayirangiza, tumaye kuyirangiza nk'ejo dushyira amatafari,
turubaka twitonze nta muyobozi twigeze kubona n'ubu ngubu ariko byenze inzu imaze gusakarwa inzira mu muntu abayobozi baraza ngo baje kuyisenya ndabona rero utaragitse umuntu kare ibikoresho yaramaze gutanga amaze gutanga amusenya inzu ubu ngubu yaba amwiki ibintu byinshi yamuhagarika kare ibikoresho yatanzeho mbere na mbere inzu igitangira kiba yarabihagaritse ibindi akajya kwibakira ahantu ariko nta kuntu inzu yabisaka irimo n'abantu ngo bayisenye ndumva ari akarengane kuri muturage waje hano gutura hano leta zarebe ibikorwa yatakaje byose ibimwishure inamwerekana ahantu yubaka ibikoresho byose uyu muturage yatanze yirwanaho nibimusubiza irabimusubiza kandi mwubaka indi nzu imwerekana ahantu yubaka niho nabona ko ibyo bintu byose byasobanuka kuko umuturage yibakiye inzu nta muntu ufite uburenganzira bwo kugira ngo ayisenye kandi inzu yaruzuye iriko irimo nabo bikwiye kubera umudamu yubakishije inzu irinda kuzura iva mu fondasiyo mu madirisha none baje ikinze ngo sohoka ngo ntabwo urayinjiramo itwebwe ikibazo dufite turi abaturage tukuvuga tuti inzu yatangiye mu fondasiyo bari kureba igera hejuru barayisakara none ayirimo ari guteka ari kugira ute bavuge ngo baje gusenya inzu nicyo kibazo abaturage bafite abaturage turi gusaba abantu bari kuza baraza gusenyera abantu nk'umuntu uri mu nzu yiruzuye ngo nasohokaje hanze anaragwaye afite umwana amaze kuhagira ngo sohoka uje hanze aje hanze aje he hari aho kuba bari bamweretse afite imisumari mu matako nishatumye umwana adapfira mu nda nuko imodoka itakoze kwiyonda ahubwo igahera amatako nubu mu musohore mu murima mwe ukuntu ameze nta kabumbe bumbe ubu njye ntukureba uyu mukobwa baramutse basenye inzu nanjye abwo na Frank Imanika mu mugozi ijambo ryanje niryo yavuze ngo ari kwirwaza ari gutengura byageze n'igihe amusaba imbabazi ati buretse wenda nje mu nzu igitifu aravuga ngo amufata n'imbago ngo ari kuri kwirwaza none araye mwaka nashatse kugira wenda ngo nze nabonye abadoso ndabasi buriya navuga iki azana n'abafundi ngo baze kuyisenya baramubwira bati rwose twaje tuzi ibyo kubaka twakubaka ariko gusenya ntiho birimo nibyo arahita avuga ngo arazana abanyururu ariko nje ndi nk'umuturage iyi nzu ntiho bamusenyera rwose ndasaba rwose ko batamusenyera ndi nk'aho turi abaturage umaze kumva uburyo abaturage barakaye nuko bavuga ko abayobozi babo babangamiye abaturage barasaba ko bahindurirwa umuyobozi kuko badatinya kuvuga ko gitifu wabo abashaka ruswa kugira ngo yo kugira umuturage arenganya icyemezo cyafashwe na Twagirimana Edouard uyobora umurenge wa Musanze cyo gusenyera umuturage ufite ubumuga mu minsi ishize nibwo gitifu Twagiramungu yagiye gusenyera uriya muturage wamugaye amaguru yombi w'ibana ufite abana babiri abaturage mu mibiri bamba bashaka no kumukubita Deroke yashatse kuvugana n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Musanze kugira ngo agire icyo avuga kuri iki kibazo yanga kwitaba avuga ko ari mu nama atabashije kuboneka nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Pr Kagame arutse kubwira abayobozi bo mu nzego z'ibanze ukuntu na batakumva ko inzu yubakwa ikarinda yuzura batarayibona nyamara yamara kuzo bakaribwo bayibona bakajya kwisenya asaba abayobozi kureka aya makosa bimaze imyaka gana byo myinshi nimwe akakubwira ngo uyu muntu ubwiraga nabyo bigashaka yubatse ahantu hatariho ubwo ni urundi rugero ndetse akubaka inzu akayirangiza ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri yubaka arayirangiza nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka nta uhakwiriye kuba hubakwa bacu umuntu yakwibaza niba aba bayobozi batajya bumva ibyo umukuru w'igihugu akunze kubabwira cyane ko akunze kubaha impanuro ababwira ko bakwiriye kwita ku muturage kuko ari we akurera
umuntu akibaza rero niba yita ku muturage amusenyera amubuza iterambere. Hashize igihe Leta y'u Rwanda ishyizeho gahunda n'ubukangurambaga busaba abakozi bose mu nshingano bafite kumva ko bakorera umuturage, n'intero yiswe umuturage ku isonga. Usiga gahunda usanga hari bamwe batarayumva. Bakunzi bacu turabashimira ku buryo mukomeza kutugezaho karengane muhura nako kugira ngo tugasangize abadukurikira, ndetse turabizi ko n'abayobozi ba Leta ya Kigali bakurikira ibiganiro byacu. Mwaba mbashimira icyizere mukomeje kutugaragariza, n'abasaba gukomeza gukora subscribe batarayikora, ndetse no kuduha comment ku biganiro tuba twabagejejeho, ndetse no kubikurira share. Kandi ifuza kutugezaho igitekerezo cyawe watwandikira kuri email yacu thelockurutare@gmail.com. Ngiye nari Mugisha Gisele, naho utaha Mana ikomeze ibarinde.